Ni ugushamburiya, yarangiza gushamburiya uwo amaze gushamburiya akamutereta, akamusambanya. Ni gute uzawita umurozi wamara ukamutereta? Si no kwita umuntu uburozi ngo nimara musambanya. Ugiye iwe gusenga, uza wirirwa umutuka ngo ni ruhagwa, akohereje message isa n'iremereye, ukaja iwe ukaja gusenga, ariko twagera hirya ukazavuga ngo uriya ni umurozi. Umurozi urimo kwirirwa mu ry'imitsima. Turazifite izo ntambara nyinshi z'abayumbe. Akakubwira ngo muri mu materaniro azamwita umurozi, nyuma y'amateraniro ntazaho umurozi, nyuma y'amateraniro ni umugore we, nyuma y'amateraniro ni indaya ye. Mapepo bamara bakemera ngo ko barakoreshwa n'Imana. Iyo ni magie, si umwuka w'Imana. Nta mwuka w'Imana wotereta wobwira umuntu ngo tereta numara unamusengere. Ndabizi ko aho ngaha nti mwonyeganyega, mwari mwasaze hano, ibyuya byari byatse aha. Nti munyeganyega uku mumaze kugira gutya niko muyimenyera. Bararangiza benshi baje gusomana hano aha ku muryango. Yariko yuzuzwa, yariko yandika amandiko, yariko atera ikorari bakamwikiriza, ararangiza hano afite uwo basomana aha na pepo ngo igihugu kizokira. Mwebwe mwateje igihugu akajagari. Ntabwo ibyacu byose ni akamenyero. Nta mupagani tugira, mupagani wacu aba mu ikanisa. Ibindi bihugu bigira abarozi bakaja hanze bagakora, ariko abarozi bacu aho babarizwa ni mu ikanisa. Ibindi bihugu biteye imbere abasambanyi babo baba kure bagahembwa amafaranga akomeye, ariko twe abasambanyi bacu baba ku gatuti. Ibirara byayogoje mu bindi bihugu bigira amafaranga, birahembwa na leta, bizwi na leta, ntawo bakoraho, ariko twebwe ibyacu byananiranye. Bamwe ni abadiyakoni, abandi ni abakuru b'abayumbe, abandi ni abaperezida ba korari baba muno. Nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye, ariko Imana itayiduha umwuka nk'uwa Eliya. Sarire noneho muze kunsengera abashumba, umwuka w'umuriro gusa, gukongeza aho usanze umuhungu yasombana ugakongeza ibintu byose. Kandi twotwika aba babiri, abandi bose boreka. Imana igomba kutumanurira umwuka w'ifuhe kijya Eliya ry'umukozi w'Imana wari kubabwira ngo ni akajagari kari kabaye nawe. Muze tuje kwerekana Imana nyama, muze tuje kwerekana Imana, Imana iri bumanurisha umuriro, iyo niyo Mana. Baragenda ku musozi w'i Karumeli. Nkunda amagambo Eliya yaravuze ngo Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ariko nkunda ijambo yavuze aravuga ngo Mana, ngo nanje umugaragu wawe. Ariko Yesu we tiwongera nka Eliya ngo nkwereke. Igomba kuduheza imbaraga nk'iza Eliya. Icya kabiri ikadutiza umwuka w'abana b'inkuba Yohana na Yakobo. Turita kubera kuko ibintu byama bigira gutya, birashanjemwa, birashanjemwa. Ikibaye cyose ni mu iteraniro, ikibaye cyose ni korari, ikibaye cyose ni pasitoro, ikibaye cyose ni evangeliste, ikibaye cyose mwamenye Imana murayimenyera. Yabivuze neza aravuga ngo n'Uwiteka ubintumye ubabwiye ngo imva ikibazo aho cyaturutse, baso na basogokuru ngo batutse Imana, ngo bagera mu gihugu cyiza batamba ibitambo bidakwiriye baranezerwa. Ni ikihe gihugu cyari kiruta kiriya cyacu? Ni ikihe gihugu cyari kimeze nka kiriya? Timuri mukubona hano ko siweji zitwara abantu bagapfa, twara abayiriya mu nzuzi ntizitwara abantu, ariko mutaru na siweji zagwa hano. Umwaka ushize ntiyari tumaze se n'umwaka ushize, urebe ngo ubucafu butwaye umuntu. Urebe ni ukuri kw'Imana, igihugu uzutembera ukabura aho uruzi ruva, ukabura aho uza rutembera, ariko twabaye mu nzuzi tutarabona inzuzi zitwara amazu. Ariko ejo bundi Imana ngo ikore igitangaza, siweji zitwara amazu, ndahumikwa. Igitabo cya Ezekiyeli igice cyaho cya 20, urahera kuri 27 umanuke wike kuri 30. Ezekiyeli. 20, 27 ukamanuka. Reka dusome niba twese twahabonye, mu izina rya Yesu Kirisito. Nuko rero, mwana w'umuntu, Nuko rero, mwana w'umuntu, uvugane n'ab'inzu ya Isiraheli, uvugane n'ab'inzu ya Isiraheli, ubabwire uti: ubabwire uti: Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Ba so barantutse ubwo bancumuyeho, Ba so barantutse ubwo bancumuyeho, kuko maze kubagenza mu bihugu, kuko namaze kubagenza kubageza mu bihugu, icyo narahiriye kubaha, icyo narahiriye kubaha, babonye umusozi muremure wose, babonye umusozi muremure wose, n'igiti gitoshye cyose, n'igiti gitoshe cyose, baherako baherako barahambira barahambira ibitambo byabo, ibitambo byabo, kandi baba ari bo babiturira ituro ryabo, kandi aba ari bo babiturira ituro ryabo, birandakaza, barandakaza, bahosereza imibavu yabo, bahosereza imibavu yabo, kandi bahusukira n'amaturo yabo n'ibyo kunywa, kandi bahasukira n'amaturo yabo n'ibyo kunywa. Maze ndabaza nti: Maze ndabaza nti: Impamvu z'ibyo, impamvu impamvu z'ibyo z'izo ngoro mujyana niki? Nico cyatumye izina ryazo ryitwa Bama kugeza n'ubu. Amen. Amen. Igitabo cya Habakuki, igice cyaho cya mbere, umurongo wa kabiri wonyine. Habakuki, igice cyaho cya mbere no kuri kabiri. Kadusome. Uwiteka we, Uwiteka we, nzataka utanyumva ngeze ryari? Nzataka utanyumva ngeze ryari? Ngutakira iby'urugomo ruriho ntubikize. Ngutakira iby'urugomo ruriho ntubinkize. Amen. Amen. Bwana asifiwe, haleluya. Reka mvuge mu mwanya mutoya ijambo rijanye na thème yacu, ariko nje narihaye umutwe w'amagambo uvuga ngo: "Nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye." Habayeho kumenya Imana, ngo buce tumaze kuyimenya turayimenyera. Akamvuga iryo jambo, nimara nicara abakozi b'Imana bazi kutugaburira. Kare batuganirije amagambo meza ajanye no kuganira hejuru y'ijambo twatuvuga ry'uko Imana igomba kugira neza tukongera gusubira iwacu muri gakondo. Babimbwiye tekereza amagambo menshi, ariko aya ngaya aba ariyo andusha ingufu cyane. Mutima urambwira ngo uganire hejuru y'ijambo rivuga ngo: "Nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye." Aya magambo dusomye mu gitabo cya Ezekiyeli, Imana yonyine niyo yabwiye Ezekiyeli ngo agende abwire ubwoko bw'Isiraheli. Iramubwira yonyine ngo: "Umva uko Uwiteka avuga kandi ubwire Abayisiraheli." Ariko muri aka kanya reka tureke Isiraheli, tubwire ubwoko bwacu. Tureke kuvuga abandi bo hirya, tuvuge twebwe turi hano. Nta bundi bwoko bwagiriwe amahirwe nko gutunga Imana kimwe. Sinzi, wenda simbizi cyane, sinsoma indimi nyinshi, sinzizi ngo wenda ndebe mu mateka hariho wenda na za Isiraheli, ariko niba ari igihugu cyangwa ubwoko bwagiriwe amahirwe bwo kumenya Imana kandi bakavugana n'Imana, Imana ikabakoresha ibitangaza n'imirimo, n'ubwoko bwacu. Niba ari ubwoko bwagiriwe amahirwe bukavugana n'Imana, bagasengera abarwayi bagakira, bagakiza indwara zikomeye, Imana ikababwira ikintu none ejo kikaba, ikabereka inzira, ikababwira ngo iyi ntimuyicemo, muce muri iyi ngiyi muzogera kuri ibi, n'ubwoko bwacu. Ariko nyuma y'aho ngaho Hezekiya yavuze, aravuga ngo: "Umva, umva, ba sogokuruza na ba so batutse Imana." Dukeneye kuko bashobora kutubwira ngo ntiduzamuke ruguru. Ni byiza, ni amahoro, ariko hari impamvu itotuma tutazamuka ruguru, idatewe n'amayi, idatewe n'ababembe, idatewe n'abanyintu, idatewe n'abafurero, itewe natwe ubwacu bwite. Mbere y'uko twamenya Imana ngo tumare buce mu gitondo turayimenyera. Nyuma y'uko twahawe Yesu Kirisitu, aravuga ngo baso na basogokuru batutse Imana, batutse Imana, bamenyereye Imana, Imana yaratwinjiye itujamo. Apotre yabitubwiye ku mama, yatubwiye ngo Imana iyo ije kurema umuntu, yaduhaye urugero, aratubwira ngo izi gufungura ikabanza ikakwinjizamo ibintu, ikabona kugushyira ku isi. Ariko twebwe twamaze kubona Imana, ni ikihe giterane cyokorwa cy'abamambure ngo kireke kwitabwa? Ariko inyungu z'igiterane zivuyemo ni izihe? Twagomeye Imana, tuja mu byaha, imitima yacu itarahindukira ngo ize yikubite hasi isaba imbabazi Imana, twongere dutakambire Imana, tuyibwire ngo niba ari abatubanjirije, niba ari twebwe turiho, wamana we tubabarire, ariko wongere ugarurire ubwoko igihugu. Haleluya! Mwonemerera ngatanga haleluya, zamurira Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana sifiwe sana. Amen. Ndabizi ko aho ngaha nti mwonyeganyega, mwari mwasaze hano, ibyuya byari byatse aha, nti munyeganyega. Uku mumaze kugira gutya niko muyimenyera. Bararangiza benshi baje gusomana hano aha ku muryango. Yariko yuzuzwa, yariko yandika amandiko, yariko atera ikorari bakamwikiriza, ararangiza hano afite uwo basomana na pepu ngo igihugu kizokira. Mwebwe mwateje igihugu akajagari. Ntabwo ibyacu byose ni akamenyero. Nta mupagani tugira, mupagani wacu aba mu ikanisa. Ibindi bihugu bigira abarozi bakaja hanze bagakora, ariko abarozi bacu aho babarizwa ni mu ikanisa. Ibindi bihugu biteye imbere, abasambanyi babo baba kure bagahembwa amafaranga akomeye, ariko twe abasambanyi bacu baba ku gatuti. Ibirara byayogoshe mu bindi bihugu bigira amafaranga, birahembwa na leta, bizwi na leta, ntawo bakoraho, ariko twebwe ibyacu byananiranye. Bamwe ni abadiyakoni, abandi ni abakuru b'abayumbe, abandi ni abaperezida ba korari baba muno. Nyuma yo kumenya Imana twarayimenyereye. Amen. Hangire ucha nishake nsozi. Nukuri yatugezemo, asigaye abana natwe. Ngwino wi yozewe umutima wawe, umutima uraririmba yuko nabohowe rwose. Negereye Umwami Yesu. Lesome prode vakita shine banua, zamura Imana icyubahiro. Tukuze Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Arababwira ngo Isirayeli we, mwagomeye Imana, baso na basogokuruza batutse Imana, bagomeye Imana, bagiye mu bidakwiriye. Habakuki yavuze ngo Uwiteka we, nzataka ngeze ryari? Muzi igihe tumaze dusengera kino kibazo. Nzataka ngeze ryari utari kunumva? Ariko ngo buri gihe iyo nsenze uzunereke, tuze ureba, uzutwereka ibibi twakoze, ariko ntibohindukira. Akagombye kugira ubundi ejo guhera mu gitondo abapotre n'ababishopu bakicara, ejo guhera mu gitondo umumambure wese uri hano hakabaho guca ku ndaraza, hakabaho guca ku ndaraza, kandi Imana ikazishoboza aba bakozi b'Imana n'abanyamasengesho. Udaciye ku ndaraza neza bagasenga bakamenya icyo yasigaje, bakamubwira ngo wewe uragaruka, kandi utagaruka urava mu bwoko kuraduteza ikibazo. Gira gutya uri muzima ariko. Cyane mu izina rya Aba! Bwana asifiwe. Mwicare nsoza, ikindi gihe bazompa akanya tuzamure Imana ishoboye. Haleluya! Habakuki nawe Imana imwereka amagambo, aravuga ngo nzotaka ngeze ku gice cya gatatu cya kino gitabo. Habakuki yaravuze ngo: "Uwiteka we, mbabarira uhembure umurimo wawe, mbabarira ngo uhembure umurimo wawe, ngo muri ino myaka ya nyuma, ngo kandi no mu burakari wibuke kubabarira." Turagusabye Mana, nubwo twagomye ariko wibuke kubabarira, wibuke kubabarira, nubwo abantu imitima yabo itayiza ngo yikubite imbere yihane, ariko wowe uza urangiza kure, utanga imbabazi, utanga imbabazi. Twamenye Imana iratwinjira, itujamo, itwicaramo, ariko turayisuzugura, tuyifata nka mukuru wacu, tuyifata nk'ibonetse, nk'iri aho ngaho. Umuntu ni ugushamburiya, yarangiza gushamburiya, uwo amaze gushamburiya akamutereta, akamusambanya. Ni gute uzawita umurozi wamara ukamutereta? Si no kwita umuntu umurozi ngo nimara amusambanya. Ugiye iwe gusenga, uza wirirwa umutuka ngo ni ruhagwa, akohereje message isa n'iremereye, ukaja iwe ukaja gusenga, ariko twagera hirya ukazavuga ngo uriya ni umurozi. Umurozi urimo kwirirwa mu ry'imitsima. Turazifite izo ntambara nyinshi z'abayumbe. Akakubwira ngo muri mu materaniro azamwita umurozi, nyuma y'amateraniro ntazaho umurozi, nyuma y'amateraniro ni umugore we, nyuma y'amateraniro ni indaya ye. Mapepo bamara bakemera ngo ko barakoreshwa n'Imana. Iyo ni magie, si umwuka w'Imana. Nta mwuka w'Imana wotereta wobwira umuntu ngo tereta numara unamusengere. Twamenye Imana, turayimenyera. Nkundi sinzamenye iyo Uwiteka yahinduye ibihe, ari nka bijya bya mbere, iba yaramanuye inkoni igakubita. Niba ari ubwoko ikunda, n'ubwoko bwacu, iradukunda kandi cyane, ariko abandi bakoraga ikintu cyose yonyine ikimanukira ikabahana. Ariko Imana itaye iduha umwuka nk'uwa Eliya. Sarire noneho muze kunsengera bashumba, umwuka w'umuriro gusa gukongeza, aho usanze umuhungu yasombana ugakongeza ibintu byose. Kandi twotwika aba babiri, abandi bose boreka. Imana igomba kutumanurira umwuka w'ifuhe kijya Eliya ry'umukozi w'Imana wari kubabwira ngo ni akajagari kari kabaye nawe. Muze tuje kwerekana Imana nyama, muze tuje kwerekana Imana, Imana iri bumanurisha umuriro, iyo niyo Mana. Baragenda ku musozi w'i Karumeli. Nkunda amagambo Eliya yaravuze ngo Mana ya Iburahimu na Isaka na Yakobo, ariko nkunda ijambo yavuze, aravuga ngo Mana, ngo nanje umugaragu wawe. Ariko Yesu we, ntiwongera nka Eliya ngo nkwereke. Igomba kuduheza imbaraga nk'iza Eliya. Icya kabiri, ikadutiza umwuka w'abana b'inkuba Yohana na Yakobo. Turita kubera kuko ibintu byama bigira gutya, birashanjemwa, birashanjemwa. Ikibaye cyose ni mu iteraniro, ikibaye cyose ni korari, ikibaye cyose ni pasitoro, ikibaye cyose ni evangeliste, ikibaye cyose mwamenye Imana murayimenyera. Byabivuze neza, aravuga ngo n'Uwiteka ubintumye ubabwiye ngo imva ikibazo aho cyaturutse, baso na basogokuru ngo batutse Imana, ngo bagera mu gihugu cyiza batamba ibitambo bidakwiriye, baranezerwa. Ni ikihe gihugu cyari kiruta kiriya cyacu? Ni ikihe gihugu cyari kimeze nka kiriya? Timuri mukubona hano ko siweji zitwara abantu bagapfa, twara abayiriya mu nzuzi ntizitwara abantu, ariko mutaru na siweji zagwa hano. Umwaka ushize ntiyari tumaze se n'umwaka ushize, urebe ngo ubucafu butwaye umuntu. Urebe ni ukuri kw'Imana. Igihugu uza utembera ukabura aho uruzi ruva, ukabura aho uza rutembera. Ariko twabaye mu nzuzi tutarabona inzuzi zitwara amazu. Ariko ejo bundi Imana ngo ikore igitangaza, sewage zitwara amazu, ndahumikwa. Ga ribaganza ijambo ry'Imana. Reka twongere ijambo ry'Imana.